twongeye kwakira Jay Polly Kabaka Man kuri Yago TV show ikaze nanone yarakoze ingi ndayita part 2 hari part 1 uyu ngi ndayita part 2 nta kibazo rwose kwahita kose hari bikabisa kubuso nanone twabiye muri press conference ni the main yari yatumije press conference n'abanyamakuru ariko wende nko kwakomeje no kubibona igihe cyageze birenga kuba press conference bibi kiganiro turaganira tuvuga kuri byinshi Jay Polly yajemo Safi Madiba yajemo bamwe mu bahanzi basezeye muri The Men reka tumenye inkuru yakugezeho ni iyihe yose nayikurikiye ndavuga ni se umutipe ntabwo ari press conference iri yari ikiganiro cyo kwivuga no gusebanya nkuko yari yarabinteguje avuga ati nzagusebya sinabikubwiye hari ubushize tuganira yarabinyandikiye ati we nzagusebya nzakuzimya ari cyo namubwira ubu turi kuganira urabona nazimye kuba yakoze kiriya kiganiro ntabwo yari press conference ni umwanya afashe wo kwivuga no kwivuga neza ibaza umuntu ivuga ibyiza gusa mu buzima bwe bwose ari perfect kandi nobody is perfect 100% keretse uri Imana ntabwo rero nje kumuvuga njyewe nje kubabwira ko ibyo yavugaga ntabwo navuga ibye ko nabyo byinshi ndabizi ariko ntabwo ryo kinzanye nje kubabwira ko atari byo ahubwo tuvuge kuri kontra ntabwo biriya ari byo yagakwiye kubabwira namwe mwandaburije mukuntu ni gute abacika ababwira ibintu gutya gusa atabisoma bitari mu mpapuro namwe mukareka umuntu akagenda ibyo yavuze byose nta na kimwe kiri mu mpapuro muri kontra nayigusharinze kugira ngo nawe wisomere abantu abanyarwanda bayirebe bive mu magambo aho kugira ngo umuntu ajye kuvuga ibintu bitari mu nyandiko niyo mpamvu naguhaye iriya contract ngo nawe urebe simvuga ibintu bye cyangwa ibiki naramusezeye kuko ntari nyishoboye gukorana nawe sinzi impamvu byaba ikibazo ubwo hari ikintu yashakaga ahubwo yanyexpectingagamo kitari na ntabwo ari cyiza actually kuko umuntu yagusezeye wenda wamufashaga nk'uko abivuga aravuga ati umuntu wanjye wenda arandumbiye reka nterere iyo ngiyi ariko kuba yirukanka basi navuge turimo amafaranga angahe kuko nzi ko ntayo kuko bamfitiye amafaranga menshi narishyurwa ibitaramo twagiye dukora byinshi ntabwo njyewe mbishyuza nanashaka no kubisubiramo uko byaragenze 2019 byarapapaye ubu ngubu turi muri 2020 ndashaka gukora ibintu byanjye ndashaka gukora music yanjye referencing ndashyira hanze indirimbo ya mbere ibipapa riri mu nzira ibintu bye rwose kontra murye muri kontra murebe niba yarabyubahirije nibyo yagakwiye kubaza avuga ntago yaza avuga ngo Jay Polly ngo namugize gutya cyose wese ntawe wabigukoreye wenda niba ari byo mbere ko ari ko defense uyu munsi ukaba uri bad drama ubuzima burahinduka ntukashake kuba ngo uri munini kandi uko bwahindutse urabuzi bisa naho ushobora kuba warabiguyemo gutyo utarabivunikiye ukaba ariyo mpamvu ushaka kwigira gutya byatari calm down ubahiriza kontra soma amategeko nta mujyanama afite bad ntabwo ariko ziriya speech za ntangaje narege ndavuga ni se uyu muntu ni wa wundi twaganiraga tujya gusinya amasezerano uri kumvugaho nonsense zimeze gutya ese uko ngewe ntavuga ibyo byose kandi mbizi hafi ya byose byinshi turabizi ariko sinajya kwinjira umuntu njye kuvuga ibintu bitareba abantu keretse nko kuri Instagram hari ukuntu ndi kumusubiza kuko avuye kumvuga hariya niwe butumwa nagiye namushyiriyeho niwe bwari bugenda isubwa abantu nubwo bariyakitinze ko babyumva ariko buriya n'ubwe bwari bugenewe abandi arabasubiza ariko njye ntashobora kunsubiza kubera ko azi neza ko namubwije ukuri njyewe rero mu itangazamakuru ikinzanye ntabwo ari ukubabwira ikinzanye no kubabwira ibijyanye na kontra twari twarasinyanye ikaba iri gupfa ikaba yarapfuye ubundi badi yigeze abara ko defense yaramubayeho nawe arabyemera arabizi mbese sabizi ntuzamubaze nabihakana nuretse nzamenya ati badi yarahindutse na pasiti irahinduka icyo si cyo nari ngamije kuvuga ariko yabaye ruko defense yego wamubaza njyewe ibyo nyine mba mbicishijemo nk'uko mesaje sinza kubivuga ngo yawe imana ubuzima twaciyemo ni bwinshi cyane ariko ajye yibuka badi ujye yibuka aho wavuye n'aho wenda ugeze n'aho ugana abantu barakenerana ntabwo wagiye n'umvuge kuriya nta muntu uzakwishimira mu bafana banjye nta muntu uzakwishimira muri famili yanjye ntabwo nzakwishimira ariko icyo nagira ngo ugire inama ni kimwe va mu buzima bw'abantu bwo kubeshya ibyo yavuze byose mwamajije impapuro
arazerekana avuga ngo ngiye mfite impapuro ngo ansinyiye honga mu mafaranga zizane nkuko ndi kuzana kontra nkaba nayi sharinga no ku mbuga nkoranyambaga sharinga ibyo bintu tubirebye uvuga ufite mu mpapuro ngo azabyerekanira mu rukiko ahubwo niho yakabanje akazana wendi proof zivuga ati ngiye twaraburanye ndamutsinda cyangwa se urukiko ruri kumushakisha biri mu nzira uraje kuzabijyana mu rukiko icyo waruje kuvuga se ni ugusebanya ntabwo avuze imishinga yawe ntiwasobanuye contract wish yatumye ngenda kuko ngiyewe nayishyize ahabona bituma ngenda ahubwo ari kuzuvuga ati impamvu yagiye kontra nishe ntabwo mbyemera dore proof zabyo ngibi narabisobanuye mu video abiri yankoreye ibihumbi 500 magana twarumfanye miliyoni 2 byose uze kubisoma urabumbwira hari ikintu wavuze ndagira ngo gisobanuke neza abanyarwanda bose bari kuri Yago TV show basobanukirwe Badirama mu izina rye ni ubwe wakwiyandikira ngo ati nzakuzimya nzakugenza gutya ndabifite muri chats zanjye biri kure ko yarakiri muri Amerika ariko nabizana nkabibona nka screenshotting nkabikwereka ngo we ngo ndi umuntu munini cyane ngo naguhemukira ukibira ngo nzakuzinya ngo rekangira Kigali ndamuseka ndabwira umusaza ntago wanyubatse ngo uzanzinya ntibinabaho umuseko yavuye muri press conference kumvuga nazimye kaho mumbwire ko imitima y'abafana banjye yamvanyeho rekaje mbumva mukubita ikintu canganyikirwa Muri kamera kirepera ubundi akenshi iyo umuntu akuvuze nawe uramuvuga cyangwa ukaba wamunyomoza turimo tubona Jay Polly urimo gusa nkaho we ari ku mategeko cyane ariko bidakuraho ibyo Badirama ubwe yavuze muri press conference avuga ati Jay Polly umusinzi murabiza amafaranga twamutakajeho ko uyu mafaranga nangahe none navuge nyamusubizo nayavuge ariko nta nubwo nayamusubiza kuko yatanze ayo ngayo yose biri muri contract nta kintu yakoze kitari muri contract kana kimwe ahubwo ibyo byinshi atakoze biri muri contract nje ninge wakabaye uvuga we mu mvugire ye hari ikintu yavuze ati niba twarafashe safi tukamujyana Uganda kwa Nesimu tukamukora kwa Sasha Vibes tukagira gute anasubira mu magambo avuga ati the men fit imitungo dufite ibintu dufite amafaranga twari kubura amafaranga yo gukora Jay Polly video none si cyo gihe urumva gafaranga kari kagiye hari umuzungu akimenamo ntabwo ngiyewe naje ari mu bibazo avuga ngo yarahombye ngo amaze gukora ibitaramo ngo bingahe bihomba hagira ararirukaje ngo agiye kuruhuka ngo simwabyanditse abanyamakuru ntabwo ari njye wamuhombeje my friend ntaze gufata ngo kuba yarabuze ubwishyu bwa video amubwira ati korana na Medi aya mafaranga biramacinga akayabura ntabwo ari kuvuga ngo yanze kuyatanga never nibuka ko hari indirimbo tuyize guhura ngo ati Medi hari indirimbo yanjye amaze gushutinga mu minsi mike ndayikuzana iyo indirimbo byagenze bite irahari turayifite yitwa nyirizina Reloaded niyo nakubwiraga nasubiyemo iyo yakoze ntitwayishimye yitanze y'amafaranga 250 Rwema yari manager muzamuhamagare mumubaze fakitire arazifite mu gihe umuntu wagombye kumukorera indirimbo ya miliyoni 2 ukamukorera indirimbo y'250 shame on him ntabwo ikintu yagakwiye kuza avuga yarangiza ngo Jay ngo ni umusinzi never gusa nasinze cyangwa ejo tugana na nasinze umusinzi uzarebe bagatsire niba ari nabasinze urabona baya kada bari nabasinze nabo baranabyiyemera kandi bahora basinze iyo buze inzoga arahungabana nawe rero ni umusinzi kuko rimwe turasangira turaciringa ubwo niba ndi umusinzi nawe ni umusinzi kuko haraho nzi henshi cyane nawe yagiye agaragurika ariko ibyo nta nubwo ari byo nashaka kuvugaho ntabwo ari ngombwa twese turi abagabo turanywa ibyo ni wa mwana wa Safi ni munywa nawe se yasubiza ngo ntitunywa yasubiza ati turanywa nubwo ndirimbo wenda ashobora kuyumva ariko arayumva ariko ntiyakwerekana ko ayumva kuko yaramubabaje cyane ariko nta n'ikibazo mbibonamo nkaho yakwishima iterambere rya Safi arumva ashaka kumugusha kubwira umuhanzi ngo nzakuzimya nzaza nkuvuge nabi ngo ndi umuntu munini naramusetse ndambwira mani ntabwo uri umuntu munini wowe utegereze ko uri umuntu munini gute nta muntu munini ubaho mani hano hari abadoni mu Rwanda bafite umufungo wabo batavuga ariko wowe urashaka kuba famous utabikorera nushaka kuba famous wowe watangiye ushyiramo amafaranga agenda akendera utangiye kubishyira ku bantu ushaka kuguma kuri ya standard emera icyaha uvuge ati ngiye kwisubiraho noneho ugiye muri comedy comedy urazishakamo iki ufite umutima wo gufasha abahanzi b'abaririmbyi n'umuziki warakunaniye uvamo ugarutsemo ushoyemo imari urahombye sinjye uguhombeje frustration ishyize ku bahanzi baguseze kubera uturuje inshingano zawe ngaho tuvuge ngewe yanshutingiye ziri chip kubera ajyanye Safi ngo iyo ngiye kumukorera iyo ngiyo ngewe ntanjyaneyo kubera iki Safi yafashe amafaranga yakakora ni munywa ku mafaranga ye
kubera iki yaratakiye kuri ibintu agashuti zafaga afata amafaranga y'agashutinga izira ndirimbo zingana kuri kuki ngiye nakoranye na Medi ku mafaranga yanjye nanze kuzisohora zira ndirimbo kugira ngo bitamwitirirwa kuko nari mfitanye kontra nawe ndazisohora rero kuko narazikoze so ntago ikibazo ari kuvuga ngo njyewe nangije amasezerano ngo niyo mpamvu atanshutinge none se byiranditse mu masezerano ko ninangize amasezerano nawe azangize amasezerano cyangwa azanyirukana niko byanditse yagombaga kunyirukana ibintu byose birimo niba nangije amasezerano yagombaga kunsezerera urabyumva nduko bitatubangura hari ahantu uvuze ngo umuzungu akimenemo umuzungu ni umwe mu bamufashaga muri management aramuzi uzamubaze nyine nibyo twanabirenzeho arabizi ukuntu gakino kagenze none se imizubirize yawe muri ino minsi ya the man on the top wowe ukavuga the man on the low birabihatse iki amafaranga yakendereye se bimeze bite ubundi afite umusaza nyine arashaka kwishyura abantu bose arimo imyenda ariko nihangane agende gake araza kubishyura ntago rero njyewe azakura amafaranga yo kwishyura ahubwo niko yaratekereza ko nkiri muri management ya still azaguma mpinda akazi akarya umufungo wanjye niki nabihagaritse reka nkore ibyanjye nawe akora ibyo afite abantu be bakorana nabiho neza natwe aturekera amahoro yacu ibindi byinshi njyewe numva ubundi je reka dushyireho standard kugira ngo una breaking service kuri kino kintu hari aho yavuze ko wakoreraga amafaranga 45,000 40,000 je ubundi ukorera amafaranga ahe umuntu w'umugabo sibyo aho ngaho reka nkace muko nubwo nashaka kukavugaho yavuze ngo nabikoreye Musanze wafata imodoka ukajya Musanze esansi bwayo ni 50,000 ukajya gukorera 40,000 biranukubeshya n'ukwidefende amasaha yose mwamaze yamaze yivuga njyewe narafashije njyewe nageze gutya njyewe ese wowe nta kibazo bigeze ugira uri perfect uri 100% biriya bibereke ko ni wowe wivugaga ubwe ku giti kiriya si press conference ni ukwinigura we kandi speech yateguriwe na Gahunzira restage capacity wayibonye Jake man nigga yeah man bahadi natuze abanza aruhuke ngo agiye muri comedy ngo agiye muri Trump music abanza nasobanukirwe amenye ibyo agiye gushoramo nta nubwo ari gushoramo ubu agiye gushaka nyine ni kwirwana ukunda comedy koko kuki atazi igiyemo kuva kera arabona ko umuziki birimo biragenda bigorana ariko niwe wabikoze karacyari kongera kwiyubaka birashoboka cyangwa se kongera gusubiza ibintu byawe ku murongo fata umwanya utekereza guma mu muziki ko wawushoyemo ntura unawugaruzamo ibyo wawushoyemo ubaka icyizere abantu bawe ufite bakore ubashyiremo amafaranga ayo maloni ubanze uyishyure ejo hazaza n'abandi bantu rega baramamagara nkaho njyewe ndi umucamanza ngo badi ngo uri kugusebya kuriya ngo ibiki n'ibiki ngo hano mu ruhengeri ngo njye nkubwire ibiki n'ibintu byinshi ariko ngerageza kumusubiza wowe ku giti cye ntabwo mba nshaka kubishyira habona cyangwa ibiki sinangombwa njyewe ndashaka ko turangiza ibintu bye byanarangiye umwaka ushize umuntu uvuga ngo ntabwo yabonye leta imusezerera mwarayibonye mwese muyifite nyifite hano ngo sinayibonye ubwo umuntu arashaka iki nihangana najya noneho mu rukiko agenda arege bamamagare umujyanama wanjye ajyeyo cyangwa se umuloya wanjye agenda asubiremo mu mpapuro kuko twanabisubiyemo arambwira ati ahubwo bari barawubitseho urushyi uri mu biki agende ubwo nibantumira nzitaba tubirangize kandi icyo nifuza ni uko azabibereka ko yansinze amafaranga nari murimo akansinda bikagaragara urukiko inkiko zirakurikirana ariko nabibura ibyo bimenyetso namwe muzambwire ni bad waratsinzwe tubwire iriya press conference wavuze ko wayikurikiranye yose kuva itangire kuva inarangiye ni iki kintu wayinenzemo ntago ari press conference kwanza abantu ubwo niba baraye baririmba imitwaro twabahekuye urumva kurara werekana kuri wishimye kandi plastic utishimye ntago ari kubyukana uriya mujinya
ugari kubyuka kuri muri mudu mvuga ati imitwaro yatuvuyeho rwose ubu dufite imishinga imeze gutya abantu byo kontra wenda zabo narazije cyangwa ntibone sinajije dore kontra ngi kivuga gutya gutya na gutya akasohoka gataha ariko amasaha ne uri kubwira abantu nonsense ubabwira ngo je polling bikintu biki ngo namuhe amafaranga ngo namwishyura inzu none subu ngo uko twatandukanye arantunze manega naramubwiye uzaze zebra wicare baguha kantu utuze utuze ariko ibyo bintu byawe umushinyi ni iki ari umaze twaganiye nari bukubwira izina arambwiye ati buriya baraperere iyo bari irimo kubashyira mu bihe bibi ubu baha imirongo iki gikorwa hari imirongo iri buvemo twamutangiye kabisa ibyo byose nane biguhisha ariko niwe bigenewe azajya yiyumva abandi bazajya bumva ari ibintu muri rusange ariko we ku giteke azajya yiyumva kandi bizaba yitwa gute oya natangiye kwandika koko buri gihe ugize inspiration yaba mbi yaba nziza ushyira hanze feelings zawe zijyanye n'ibyo ngibyo ntago umuntu yaza yiyemera kora gutunze kandi nawe ubwato ari kubasha kwishyura loan afite ari ibibazo ariko ntuza my brother tuza uwo muhungu wa Aristide ubanze umuhindure kwanza ngara kugira inama afite experience ari umuntu umuhereza w'amasede ku bitaramo kwa Clema ni uruzanye ngo kugira inama nka baddest arakugushije dore ibintu byawe yabizanye muzagara ubundi bad nari birya niyo mwapfa ibiki muricara mukabyumva mukabiganira kanabyemera kuki mu nama yabyemeraga kavuga ati ibyo ngibyo tureka tuzabikosora mu ngiye gushyiramo agafaranga tariko nyine dushyiremo ingufu dukore abartist uzababaze muraganira twakoraga inama ikibazo cyanjye buri gihe kikagarukamo fata umwanzuro wo kwishyura medikorane si ibintu ku murongo tuve mu bintu by'amagambo gusa uti umuhereza rero Aristide ni uko umwisi umuhereza kuri wowe ariko yanavuze ko ngufite ibintu byinshi byo kubanza gufixa mu kiganiro twakoranye nayo yavuze ati Jay Polly iyo ni umwana ntaga nziri hano mfite icyo mu gatenga hariya ni umwana muto so kuba yakwisumbukuruza akavuga ngo Jay ngo ngafixe mane ntago ugenda ku buzima bwanjye ni binagaragara ko ari we wateguye iriya speech bad yavuze badaranzi my friend badaranzi ntago yanyubahuka kuri ariko yabikoze ariko ejo nzi ko azigarura kandi azampamagara ngiye ku giti cyanjye bitewe nuko tuziranye ariko abanza cleaning avane muri ya mu good for nothing man ariko Jay tugana no ku musozo dore ko n'igihe cyagiye ubundi bad mwamenyanye gute ese mumaze igihe kingana n'ikimuziranye bad tuziranye kuva kera sije nk'imyaka nk'itanu itandatu muzi tuziranye bitari ibya cyane ariko kwa kundi yaramenyanye akora iki mwamenye wo kora iki nge nari umuhanzi mu gihe twajyaga mu bitaramo yarafite akabari mu Ruhengeri kitwa The Poche niho namubonaga nyina akunda abahanzi Riderman bahajya rimwe na rimwe tukajyana yo kwa kundi muri guciringa mwahuriye muri town imwe nyine tukazaho ngaho ngo kukrawo kabari nyine k'umuntu ukunda abanzi iki tukigurira ariko ntago ari ukuvuga ngo gukunda abanzi yarabafasha kareka nahubwo yari atarayifasha yari ari guhanyanyaza kiriya gihe nicyo tuziranye ariko muzi kera mupenda muri nigana muri secondaire za 2005 2005 2006 akiri n'umuraperi nawe yari umuraperi hariya centre Kicukiro korana barafiki ariko wonyine atagaragara bavuga ngo baramuryamira aza kugera habivamo ajya guhiga umufungo nyine muri ibyo ngibyo byose nyuma nkuko avuga biza kumaniza kumuhira abijyamo abigiyemo aravuga ko yahombye ahora bivuga sinzi impamvu mutabyumva yahombye amafaranga menshi cyane ngo atabarika n'iki n'iki ngo ajya kuruhuka natuze birashoboka kongera no kuyakorera kuko afite abartiste beza nareke kubaryamira abaha uburenganzira bwabo simbavugiye ntazabakore nk'ibyo yankoze azatera imbere abahanzi basigaye muri demain ni iki wabavuga cyane ni iyihe nama wabagira inama nabagira ni ukomeza gukora cyane kandi bakiyigaho kuko ngira ngo nk'ukuntu bad yavuze ati njyewe nshobora kugusinyisha imyaka icumi noneho nkareba ukuntu uzancika umuntu utinyuka akavuga icyo kintu n'uburakari ashobora kukwibira muri kontra uraho ugisinziriye abagata bakubita iyo myaka icumi avuga umuntu utinyuka kukivuga icyo kintu aba yaragikoze cyangwa akiziho azi ko yagikora muri kontra ariko twebwe turi macuwa twasinye amakontra menshi njye nasinye ibintu mbanje gusoma yigeze kuvuga ko ngo kontra yasavi ngo ntabyo yasomye ngo yaraje arasinye how come umu businessman nabyo biragaragaza ikintu
nyine cyo kutagira skills muri ibyo bintu yagashatse umujyanama baravuga ati reka tubirekeraho ngaho ibyo ngibyo kwanza tubireke nge ndashaka gukora ibintu byanjye ndifuza badi ko namugira inama ubwe cyo gushaka umanager mwiza kuko giti cye biragaragara ko atabyishoborera ntiyashoramo imari ngo nahabe ashaka umujyana yivugire ko ntahagaze gufata icyemezo ku giti cye buri gihe bisaba ngombwa ko habamo undi muntu umugira inama mu byemezo afata si umwana mubi ariko kira cyemezo yafashe cyo kujya kuvuga nonsense imbere y'itangazamakuru amasaha ane wakaba ivuze imishinga yawe myinshi wakaba isobanuye kontra abantu bakayibona yayihungaga ntabashaka kwerekana ngo murebe nk'uko dore yisomaho ngaho uze kuyishyiraho abantu bagende bareba ingingo ku ngingo yankore video ebyiri z'ibihumbi 500 twagomba kuba twarakoze video za 10,000,000 udashyizeho collab yo hanze amafaranga kayabona nanjye nkayabona iyo yaba yari kubikora ariko kuba ntayo ntayashyize ntayo nabonye sinzi ko hari kuko ntayo nabonye muri make umuntu ntiyatinya kuvuga ko wakuwemo no kudakorerwa bimwe mu byo wari wemerewe muri kontira ikindi bigaragara ko hari amafaranga ariko wowe ntayo wabonaga ntayo nabonaga ikindi gahonzi ruri ya Aristide yumva ko azi ibintu kandi ntabyaze kandi wafataga ibyemezo mu gihe bada tarahari so byagiye rero bihumiraho burari no mu rupapuro rubasezera yanditsemo ko nawe ari ikibazo gyewe ntashobora gukorana nawe kubera ko skills ni nkeya zo kuko yakora ibi bintu arabikunda kunda kwimurika nawe byatare akajya imbere aho ngaho abakobwa ibice nicyo kintu ashaka aracyari umwana arumva ashaka nyine kugaragara kumenyekana kuri Instagram ngo bamwanditse muri video jundi ya video yanarihaye nta mwaritiste wanditsemo ariko wanditsemo ngo gahunzira Aristide ngo badrama ngo ni executive producer ngo ni nawe wateguye imyenda ngo ni nawe ngo wagize gutya costume designer uzayireba itangira ejo nibwo nayibonye ndaseka ndavuga ariko abantu nta na credit mwaho umuhanzi abahanzi bayiririmbye ubwabo ntibarimo ariko harimo gahunzira Aristide kandi ngo niwe wagiye kubikora byose tegekajiriye ngo bari byishyiraho nta credit ba uriya mwana habahanzi arasuzugura ariyemera ariko icyo nabwira abahanzi bo muri The Man niba muzi ibyo mwasinye ni impano ibaho umugisha ejo namwe mutazabona nako simbi bifuriza bakore cyane bazi kuririmba bose kabisa baraperforminga neza icyo nabwira ni uko ni time tuzakorana dufitanye twaganiye na Marina ejo bundi twifuza gukorana ikindi kintu tuzakorana bakwinica tuzahura n'ubundi na badi nawe nuko tureke kugira inzigo n'urwango dukorane dutere imbere ukomeje kugaruka kuri Gahunzire Aristide Gahunzire aramutse yirukanwe muri The Main badi nama akaguhamaga kuri telefone akubwira ati Jay garuka dukore wa muntu mutahuzaga yagiye wasubirayo ataranaza ariko urumva byatangiye kera ataranaza guhera kuri video ya mbere umusaraba ntago yari ahari ijaje ugiye kubimushinde nahuze ko yaje abihuhura ubundi yari umaze umwaka tujya mu manama bigaburangira bifasha ubusa ariko yaje abyangiza byose icyarimwe so ntago jyewe ntago ndi tayari ubu nta na label nshaka ko turi gucreating ibintu byacu turi benshi turabishoboye turi temu nini nta kibazo na kimwe dufite n'abandi bantu bashobora no gusupportinga batavuga nanabashimira cyane muri the main iyo ijambo rikunda gusohoka cyane mu kanwa ka Badrama cyangwa se kuhagarariye inyungu za The Main ni avuga ko mufite harimo imitungo Jay Polly asohotsemo ariko aravuga ati ntago bankoreye ibyo kontra avuga kandi mu byo kontra avuga harimo kunkorera video zifite quality kumfata neza kugaragaza ibintu byose twemeje muri kontra muri The Main nta mafaranga arimo Jay Polly man wowe nkayago ushobora kuba uyabonamo sibyo cyangwa n'undi wari we wese kuko nka Philippe tumaze kuganira numva arambwiye ngo ifaranga turabibona ngo ibishene yambara ngo imodoka agendamo ngo nyine nibyo yirefeye havuga ndavuga nti ibyo ni ibyo Imana niba akunda kwambara ibishene gutobora amazuru n'ibice nkuko nanjye natobora ugutwi cyangwa na kwambara swag zanjye nshaka ariko nibigera ku kazi umuhanzi muhe ibyo mugomba natabibona azavuga se ko harimo amafaranga njye ntayo nabonye ku giti cyanjye ibintu byankoreye biri cheap sinatinya kubivuga ayo mafaranga rero ubwo naye ku giti cye nta yanshiyarinzeho nareke no kuba frustrated ngo agire umujinya ahubwo urumva arayo expectingaga muri njyewe ariko ndabisoje kunkamura ntacyo ushyiramo that's nonsense actually dusoza ni freestyle akantu gatoya ariko kajyanye n'ibihurimo
bacakobo agaca kanzu bahoneza ubeho nabo ubayeho uko ishaka yaguhaye nta uzakwa kahisha neza uhishe mu ndaburya ntambwe izakwiba Yaman, thank you. Yamgani, no, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.